Isomo rya mbere, isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Uhoraho aravuze ati, dore umugaragu wanjye shyigikiye, intore yanjye inyizihira. Namushyizeho umwuka wanjye, azagaragariza amahanga ubutabera, ntazasakuza kandi ntazatera ijwi hejuru, ntazumvikanisha ijwi rye mu mayira. Ntazavuna urubingo rwarabiranye, ntazazimya ifumbi igicumbeka, kandi nta kabuza azagaragaza ubutabera. We ntazigera acogora cyangwa ngo acike intege, kugeza ubwo azaba yamaze gukwiza ubutabera ku isi n'ibirwa bitegereje amategeko ye. Ni njye Uhoraho wakwihamagariye, nkurikije umugambi wanjye, ngufata ikiganza ndakwizigamira, nkugenera kwemararira isezerano ry'imbaga no kuba urumuri rw'amahanga, kugira ngo uhumure amaso y'impumyi, uvane imfungwa mu nzu y'imbohe, kandi ukure mu munyururu abari mu mwijima. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Isomo rya kabiri, isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Petero ageze Kayizariya ku mutware w'ingabo z'Abanyaroma, aterura agira ati, noneho numvise mu by'ukuri ko Imana itarobanura, ahubwo inyurwa n'umuntu wa buri hanga iryo ari ryo ryose, uyitinya kandi agaharanira ubutungane. Ubwo butumwa bwayo yabwoherereje Abayisraheli, aribwo inkuru nziza y'amahoro bazaniwe na Yesu Kristu, umutegetsi w'abantu bose. Mwese muzi ibyabaye muri Yudeya yose, bihereye muri Galileya nyuma ya Batisimu Yohani yigishaga. Muzi n'ibya Yesu w'i Nazareti, ukuntu Imana yamusize amavuta y'ubutore bigirishije Roho Mutagatifu, ikamuha n'ububasha, nuko yagendaga agira neza ahanyuze hose, akiza abahanzweho na sekibi bose, kuko Imana yari kumwe nawe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe, nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu Ivanjili Ntagatifu yanditswe na Matayo. Nawe ikuzo Nyagasani. Muri icyo gihe Yesu ava mu Galileya ajya kuri Yorodani, asanga Yohani kugira ngo abatizwe nawe. Yohani ashaka kumuhakanira ati, ni ryari ukeneye kubatizwa nawe? None dore uransanze. Ariko Yesu aramusubiza atemera ubikore, tubone kuzuza dutya icyo Imana ishaka. Nuko aramwemerera. Yesu amaze kubatizwa ako kanya ava mu mazi. Ubwo ijuru rirakinguka, abona Roho w'Imana amanuka nk'inuma amuhagarara hejuru. Ubwo ijwi rituruka mu ijuru rivuga iti, uyu ni umwana wanjye nkunda cyane, unyizihira. Iyo ni Ivanjili Ntagatifu. Uragasingizwa Kristo.